ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahe nakwimikishije amavuta ngo ube umwami w'Isiraheli ngukiza amaboko ya Sauli nguha inzu ya shobuja nguha n'abagore be baragusegura kandi nkugabira umuryango wa Isiraheli n'uwa Yuda kandi iyo biba byabaye bike mbanarakongereyeho ibindi niki cyatumye usuzugura ijambo ry'Uwiteka ugahangara umadamu wa Teogene nzahuke nyakwigendere nzahuke rero impamvu nakomeje gushaka nimero ze kandi iyo message nyimananye iminsi nashakishije nimero ze narazibuze rero niyo mpamvu nje kwitanga hano Imana yo mwijuru yiziye gukora igenzura mu gihugu cy'u Rwanda bari gutabaza Imana abambaye amakanzu bose ntago yose arayera kubera ko hajemo n'amasega aryana kugeza ku rwego yabuzemo n'abakiranutsi batanu rero ibyo uko byagenze mwarabyumvise ntago abantu bashaka guca bugufi ariko Imana yiraje ubwayo yicishiriza abantu bugufi ibyo bari bishingikirijeho bigiye kuvaho ndabashuze inshuti bakunzwa ku Rwenge TV Imana amahoro ibahe umugisha gye tuvugana nitwa niyo mugabo Philibert ubwo ndibwira nk'abashyashya kuko gendo ntago ndi umushyitsi ndi umusangwa Imana y'amahoro ibahe umugisha mwinshi kandi duhana umugisha rero nzanywe n'ibintu bibiri hano nibyo nje kubabwira icyambere Imana yo mwijuru yiziye gukora igenzura mu gihugu cy'u Rwanda ije kwikorera igenzura mu gihugu cy'u Rwanda kuko abambaye amakanzu bose bari gutabaza Imana abambaye amakanzu bose ntago yose arayera kubera ko hajemo n'amasega aryana nicyo gitumye Imana ije kwikorera igenzura nimba muzibishidikanyaho musome cyo mutekereza uko Imana yaje i Sodoma ni Gomora kwirebera niko Imana ije mu gihugu cy'u Rwanda kandi Sodoma ni Gomora yahazaga baratakaga ariko ihageze isangamo Loti wenyine ariwe mukiranutsi kandi bose bari bambaye amakanzu yuko bafite ibibazo isangamo Loti kugeza nubwo Loti yavuganye n'abamarayika arababwira ngo mbese habonetse abakiranutsi 50 ngo atubabarira ati yego baramanuka bagera kuri batanu kugeza ku rwego yabuzemo n'abakiranutsi batanu rero ibyo uko byagenze mwarabyumvise icya kabiri nzanywe no gutanga message ya madamu Asia madamu wa Teogene nzahuke nyakwigendere nzahuke rero impamvu nakomeje gushaka nimero ze kandi iyo message nyimananye iminsi nashakishije nomero ze narazibuze rero niyo mpamvu nje kwitanga hano Imana ni duhana umugisha tutagiye muri byinshi rero reka dusome ijambo ry'Imana rishyigikiye iyo message Imana ibahe umugisha mwinshi reka tubanze dusenge mu izina rya Yesu data mu izina rya Yesu Kristo Imana y'amahoro Imana ikomeye kandi ishobora byose turagushimiye kuri uwera kandi urebera hose icyarimwe ntago ureba hafi ntago ureba hafi gusa ureba na kure Imana rero hose icyarimwe unyemerere rero ikingiki umbwiye iyi message umpaye unyemerere umpe kwisoza nkuko bikwiriye mpe kwisoza nkuko wantumye kugira ngo umurimo watagibwaho urubanza nyemerera rero ukora iby'imbaraga kuri twebwe kandi uyumva wese mu mwanya wo kumvira mu izina rya Yesu amen reka dusome ijambo ry'Imana turasoma hano muri mu gitabo cya kabiri cya Samweli
igice cyawo cya 12 umurongo waho wa 7 igitabo cya 2 cya Samweli igice cya 12 umurongo waho wa 7 turaza gufatanya dusome na Matayo igice cyawo cya 7 umurongo wa 3 kugeza kwa 5 noneho twumve icyo iyo message itubwiye mu izina rya Yesu Kristo reka dusome kuri igitabo cya 2 cya Samweli igice cya 12 umurongo waho wa 7 aravuze ngo nuko Natani abwira Dawidi ati erega uwo mugabo ni wowe uko niko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze itya iti nakwimikishije amavuta ngo ube umwami w'Isiraheli ngukiza amaboko ya Sauli nguha inzu ya shobuja nguha n'abagore be baragusegura kandi nkugabira umuryango wa Isiraheli n'uwa Yuda kandi iyo biba byabaye bike mbanara kongereyeho ibindi imurongo 9 niki cyatumye usuzugura ijambo ry'Uwiteka ugahangara gukora ibyangwa nawe wicishije Uriya w'umuheti inkota kandi ugacyura umugore we umugira uwawe kandi Uriya umwicisha inkota y'Abamoni reka dusome ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo igice cyaho cya 7 umurongo wa 3 kugeza ku wa 5 hanyuma tuvuge kuri iryo jambo ikimana yaduhaye tukivugeho umurongo wa 3 kugeza ku wa 5 Matayo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo cyangwa se ivanjili ntagatifu kwanditswe na mutagatifu Matayo umutwe wa 7 uhere ku murongo wa 3 turageza kuri 5 haravuga ngo niki gituma ubona agatotsi kari mu jisho rya mugenzi bene so ariko ntiwite ku mugogo uri mu jisho ryawe 4 cyangwa wabasha ute kubwira mwene so uti henga ngutokore agatotsi mu jisho ryawe kandi ugifite umugogo mu jisho ryawe Imana nishimwe cyane Imana nabwiye ngo Imana ije kwikorera ubugenzuzi mu gihugu cy'u Rwanda nkuko yaje I Sodoma ni Gomora yarahageze hari gutaka kwinshi ariko ibwira abamarayika ngo nimugende mu ndebe mu ngerere yo mu ndebe ntago imana mu ndangagaciro z'imana igigira ntago imana igikora ikintu ihubutse ntago igikora ikosa byo gukora ikintu itakozeho ubugenzuzi bivuze ngo muri karagiteri zayo ikora ibintu yamaze kugenzura neza izaho byapfiri izije kureba izaho byapfiriye ihageze rero yabuze n'abakiranutsi 50 byaba bibabaje rwose bigoye kumvise abantu bari gutaka impande n'impande ngo ibi nibi ariko Imana yakwiyizira igasanga baratakishwa n'ubusa kuri tere ugasanga ibi batakisha n'ubundi ni ibintu bikururiye ubwabo hari igihe abantu bikururira ibintu bagahora babitwerera abandi bantu bagahora bavuga ko bakanaka niwe wabigizemo uruhare hari ijambo nigeze nsoma munsi umwe ngo Yesu arabatuma abigishwa ariko ababaje ngo ese mumva banyita nde ngo batangira kongorerana ngo harya kana aho wowe wumvise bamwita nde ngo ukope birabayobera ariko Imana nimba yiyiziye kwishakira nimba yiyiziye gusesengura iraza gukora ikintu kidasanzwe kandi umuntu wese azamenya ko ari Imana igikoze
reka twe kubijyamo cyane twagiye tubona ingero nyinshi z'abantu zahana Imana yagigera ibintu byari byarivanze bajya cumu ngani ngo ntasokore buri gisambo ubwo ngubwo ubwo turaza kureba igisambo na nyiri inzu turaza kureba igisambo na nyiri inzu turabimenya noneho Bibiliya yatubwiye ngo nuko umwami Dawidi uyu mumwibuke ni umwami wa kabiri wa Isiraheli bivuga ngo muri Isiraheli mbere ntago bayoborwaga n'abami usome mu gitabo cya Samweli mu gitabo cya mbere cya Samweli harimo ijambo rivuga ngo nuko ngo abantu bakomeza guhata Samweli ngo baramubwira ngo twimikira umwami ngo kugira ngo natwe tumere nk'andi mahanga yose mbere yaho bagiye bavuye mu Egiputa Imana niyo yajyaga yiyoborera Abisiraheli n'umuhanuzi n'umutambyi bajyaga Imana ibayobora bagakora ibyo bagomba kandi neza ariko abantu bamaze kurengwa sinzo bajya bavuga ngo yahaza twika ikigega ni umugani ariko na Bibiliya irabivuga mu migani iravuga ngo yavuga ngo uyu mukene haza akaragiza ngo akaragiza ibirenge mu buki umukene haza akaragiza ikirenge mu buki bivuze ngo ntago aba yumva ko azongera kurya cyangwa kunywa ntago aba yumva ko indi zongera gusonza ariko kandi umunyarwanda cyo umugani aravuga ngo uyihima arayirariza undi aca umugani aravuga ngo nyamutegera akazaza ejo undi aca umugani aravuga ngo jyubagarira yose ntuzirizera n'irizarumva ariko umwanditsi wa Bibiliya arangije aravuga ngo nimba utabizi ukaba utanakonje ngiye kukuruka mu yandi magambo nimba urakaze uyaze nturi mu mwanya nturi mu cyiciro cy'amazi abize ashyushye cyane nturi no mu cyiciro cyakonje ngo tumenye aho tugushyira ngiye kukuruka niko biri ivugamo mu byahishuwe hanyuma uyu mwami Dawidi yabaye umwami wa kabiri wa Isiraheli Sawuli yabaye ahayobora imyaka 40 ariko imyaka ibiri yonyine n'Imana yamubonyemo niyo yakoze imishimwa n'Imana indi 38 yose yayibayemo akora ibiri inyuma y'umurongo w'Imana hajyaho Dawidi uko byagenze murabizi ariko nagira tuvuge ku iki ngiki cya Dawidi yari umushumba uragira intama yavutse mu muryango wo kwa Yesayi w'i Betlehemu umunyafurati Yesayi mwene Obedi mwene Bowaze na Rusi w'i Mowabu arangije ni ukubisekuru byakurikiranye ariko Dawidi avuka mu muryango w'abana 19 icyenda bavukaga kuri bari bahuje ababyeyi bavuga kuri se na nyina ariko Dawidi we yavukaga ukwe abahanga baravuga ngo yavukaga kuri Marayi ariko igihe kigeze bamuzana mu rugo kandi umwana avutse ahandi ntiyabaga yemeye kuzahabwa umugabane gakondo n'abana b'isezerano niyo mpamvu bagombaga kumurwanya kandi mu bisiro n'umwana w'umuhungu wageraga imyaka 12 ari mu rugo yabaga yemerewe kuzaraganwa gakondo nabi wa butaha tuzagana no kujya Yefuta niyo mpamvu batangiye kumurwanya ariko simbivugaho igihe kiragera Imana bamujyana mu ishyamba kuragira intama nta gaciro yari afite kwari nko kumwikiza ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana igufitemo imbabazi ikora iby'imbaraga ariko nagira ngo nongere nkumenyeshe ngo Imana ije kwigenzurira kandi niza gusanga imanza waciye harimo ikibazo biraza kuba nabi cyakoze byaba byiza isanze twese imanza twaciye tutaribambishije
hari igihe bajya bavuga ngo umutego mutindi ushibukana nyirawo akihibe akiri aho. Ariko wa Bibiliya wabaye muri Zaburi ya 91 yaravuze ngo yavuzemo ijambo rivuga ngo iby'ikigoyi ngo badute ngo nkize ikigoyi cy'umugoyi. Ikigoyi cy'umugoyi n'ubundi ni umutego. No, Dawidi uyu Imana imutoranya bimeze nk'aho bitari muri logique y'abantu ntabwo byumvikanaga. Ubundi hari ikintu Imana ikorera umuntu bitewe n'aho avuka, bitewe n'uburyo yavutse, bitewe n'uburyo yabayeho, bitewe n'uko babona ameze, bakabona bitari bimukwiye. Niyo mpamvu umuririmbyi Theo Bosebabireba ndaramusuje mu izina rya Yesu yaravuze ngo hari indirimbo yaririmbye aravuga ngo abantu babona ko ibyiza atari we bikwiriye, ngo ariko Imana yakubona ikabona bikwiriye, ngo ikabona ngo uruta ibishongore. Dawidi Imana imwimika ari umwami wa kabiri wa Isirayeli, imukuye mu ishyamba aragira intama, bamusukaho amavuta ku mugaragaro, izuba riva nk'uko nawe byagenze. Ariko igihe kiragera, Bibiliya ivuga ngo bari kurwana urugamba umunsi umwe, ngo Dawidi kuko abami wa Isirayeli bajyaga bajyana ku rugamba, ngo umunsi umwe ngo abari mu rugo ngo agenda hejuru y'inzu ye ngo ararunguruka. Najya mbibutse ko abagabo burya bagushwa n'amaso kureba gusa bishobora kugucumuza. Nibyo byacumuje Samusoni, birasobanura ngo amaso yacu Imana yahe disipurine, Imana igiye kureba ahakwiriye mu izina rya Yesu. Ngo ari kugenda ari kuzenguruka ngo abona Betisheba umugore wa Uriya. Bibiliya avuga ngo aramutumiza nk'umwami, aramuzana bararyamana, ndetse birangira namuteye inda. Ariko Uwiteka arabireba arabimenya. Dawidi akora iki cyaha? Ntiyanarekera aho ngaho. Hari ijambo rivuga ngo urabikora nka kwihorera muri Zaburi ya 50, ngo ukibwira ko mpanywe nawe rwose. Ariko biravuga ngo ariko nzabishyira imbere yawe uko bikurikirana. Hari aho yavuze muri Zaburi naho aravuga ngo aravuga ngo unkize ikigoyi cy'abagoyi, urwanyize abandwanyi. Arangije ngo Dawidi uyu nguyu afata umwanya wo kurangara yirengagizaho Imana. Niyo mpamvu ibi yamubajije ngo ese sinakugabiye abagore ba shobuja? Mu yandi magambo, sinaguhaye ibyo nakugombaga byose? Reka nkubaze, hari ikintu washinje Imana muri iki gihe n'igihe kizaza? Aho Imana yagukuye ntiwazi. Nzi neza ko ahari ntacyo wayishinje, ni wowe ubizi, ntabwo ari jyewe. Ngo arangije amubaza ngo arangije akora icyo cyaha, ndetse ngo agerekeho n'icyo cyaha cy'ubwicanyi cyo kwica Uriya, kugira ngo atazamenya ko Dawidi nk'umwami yaryamanye n'umugore wa Uriya umusirikare we. Amutuma ku rugamba mubanze bamwica, Uriya arapfa, apfa azize ubusa cy'akagambane. Kwawe uri aho ngaho ugambaniye abagenzi bawe, ukaba uri aho ngaho wiri guteranya abantu. Bibiliya avuga ngo Zaburi ya 15 avuga ngo ninde uzaguma ku musozi wawe wera? Aravuga ngo ni umuntu ugenda mu by'ukuri, ngo kandi utabeshyeshya ururimi mugenzi we. Mu yandi magambo, udateranya, uvuga iby'ukuri uko bikwiriye, gendera mu nzira Imana ishaka, uvuga ibyo yabonye, udashyushya inkuru, umuntu utaremera abandi bitabayeho, umuntu udafite ururimi rutukana, umuntu udafite ururimi rumwaza abandi. Imana yashyizemo inyoroshyo. Ubundi Imana yari ifite ububasha bwo guhitiza igahita irimbura Dawidi. Ariko kubw'urukundo Imana idukunda, ntabwo Imana yifuza kuduhomba. Ntiyifuza kuduhomba nubwo dukora ibyaha, nubwo turi abanyabyaha, buri muntu mu ruhande rwe. Njya nkunda kubwira abantu ngo buri muntu wese afite akageso yiyiziho we n'Imana. N'umugore murarana wawe mwashakanye mugasezerana atazi, n'abana bakuru bawe na bakuru bawe mwakuranye batazi, n'akantu ubuziranyeho n'Imana wowe wenyine. Nubwo waba uhanura inyenyeri zikagwa,
nubwo waba ubwiriza abantu bagafashwa cyane, nubwo waba uririmba cyane, umuntu wese agira akageso yiyiziho we n'Imana, ahora abwira Imana ngo Mana aka kantu karananiye. Cyakoze hari Zaburi nasomye irambwira ngo ngo hahirwa ababara icumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Hari igihe Yesu buriya nawe ni danje, hari igihe Yesu yigeze atwikurura ibyaha ngo bari bazanye umugore wasambanye, ariko ntibazana umugabo basambanaga. Igihe iyo mbitekereje ndibaza uriya mugore yarikinishaga, ngo baramubwira ngo uyu yasambanye. Yesu kugira ngo yihutire guhana uriya mugore, yatangiye gutwikira ibyaha by'abatambyi, kubitwikurura. Zaburi yatubwiye ngo hahirwa umuntu ubabarira icumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Ese mwari muzi ko ibyaha byacu bitwikiriwe? Hari ahantu Imana yabitwikirira byirengagiza, ariko inabishatse yabigarura muri sisiteme y'Imana birimo, ariko si ikigambiriye. Ihubwo igambire kugira ngo itugirire neza. Noneho ngo arangije ngo hahirwa umuntu ubabarira icumuro bye bigatwikirwa, ngo Yesu atangira kwandika kumva Abayuda bo bari bazi ko gusambana ari cyo cyaha kibaho. Ntabwo bari bazi ko gusinda ari icyaha, ntibari bazi ko gutukana ari icyaha, ntibari bazi ko kugambanira ari icyaha, ntibari bazi ko kurya utw'abandi ari icyaha, ntibari bazi ko kurya utw'umukene ari icyaha, ntibari bazi ko kurenganya umukene ari icyaha, ntibari bazi ko kwambura ari icyaha, ntibari bazi ko gusebanya ari icyaha, ntibabibaraga. Rero hari igihe umuntu yicara agaca imanza akabona ko wari we munyabyaha, wowe kuko bitewe n'igihe ugezemo. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana ije kwikorera igenzura niza gusanga wowe waraburanye ubusa, uraza guhamwa n'icyaha. Ariko kuba urukundo Imana kuri Dawidi ngo irangije avuga ngo Dawidi ko namwimitse mukunze, Dawidi ko ahimbaza nkamukunda, Dawidi ko asenga nkamukunda, Dawidi ko yitera hejuru yacinye umudiho nkumva ndamukunze, koko nemere muhombe. Ntabwo Imana yifuza kuguhomba, ho kuguhomba yaguhombya. Yigeze impombya mu gihe cyashize. Igihe cyashize yarampombeje, nanjye nari nzi ko naba nanjye ubu ngubu narayabonye. Ariko irandeba, umunsi umwe irambwira, yampaye ijambo riri muri Yeremiya igice cyaho cya 14 umurongo wa 11 rivuga ngo wirundanyaho ubutunzi butari ubwe, ngo ameze nk'inkware ibundikira amagi itigeze itera. Ni ukuvuga ngo yarivuze ngo hari ibyo nari mfite, hari uburyo nari mfitemo, ariko bitaravuye ku Mana. Kera kabaye ituma nanjye nshiririka, ituma nanjye byanga, ziranga. Najya gusaba akazi bakandi bakavuga ngo ngo bose sibura twamuha akazi. Uzi ko Imana yabiteye, niyo ugiye gusaba akazi bakubona nka bose, kandi mu mufuka ntakirimo. Irinde itaza gusanga ari we munyacyaha. Ngo arangije ngo Imana imwohereza umuhanuzi Natani ngo aragenda aca umugani, aravuga ngo mwana, mu gihugu cyawe hari umuntu w'umutunzi cyane w'umukire cyane, afite imikumbi y'intama, ariko yagize umushyitsi azana umwuka w'ineza. Imana ihereza abahanuzi umwuka w'ineza. Mani duhereza undi umwuka w'ubwenge kugira tumenye aho duhanurira n'igihe duhanura n'ibyo duhanura, kugira ngo tumenye uburyo Imana ikorana natwe. Kuvuga ngo none uwo muntu yagize umushyitsi yirengagize gukora muri wa mukumbi w'intama nyinshi, arangije ajya gushaka umuntu w'umukene ufite agatama kamwe ngahe baze kutunze za miliyari, kajya kwambura umuntu ibihumbi 200, kambura abakozi wakoresheje amezi atatu utabishyura kuri shansiye yawe, warangiza bose ukabambura bikarinda ubwo byirirwa mu itangazamakuru. Imana niza agasanga uri nyiri kosa, iraza gufata icyemezo ku buzima bwawe. Mu gihe cyashize hashize iminsi naratangaye cyane,
hari umuntu w'inshuti yanjye numvaga ari inshuti yanjye twari twarasenganye yarakubiswe yaraciriritse turasenga ibintu byaranze Imana imubwira ijambo ndabyibuka hari 2016 imubwira ibintu yavuga ngo nzakugirira neza gutya na gutya na gutya na gutya na gutya igihe kiragera muri 2019 biraba ndamamagara arambwira ati bya bintu Imana yakuvugiyemo bimwe Imana yagucishijemo byarabaye none Philibert ko nduzi kuri umushomeri ko nta kazi ufite ese nanjye ukaba waransengeye ese basi wasenga gushakira akazi ndavuga nti yo wabungiriye neza cyane wabumfashije numvaga mfashije numvaga Imana inshiriye inzira kandi nabonaga kuko ari umukire kandi byongeyeho n'ubushuti n'ukuntu tuziranye ukuntu namufataga numvaga atampemukira ntambwira ati ngiye guhuza n'umuntu nimurangiza mukorane kumbi yiheshe mu ikanzu ya wa muntu akazi nake ariko bitewe n'amanyanga agira bitewe n'amanyanga afite nibyo ashaka kuzampemukira ntiyari kubyitira ko ariwe ancisha kuri wa muntu kandi kampani ariye n'ubu ngubu ashobora kuba yabanyumva arangije turakora igihe kigeze anyambura miliyoni 2,800,000 kandi atuye mu nzu igeretse agenda muri barabasi ya miliyoni 100 yarampamagaye ambwira ngo twarasenganye ngwino nkwiture neza nawe abana bawe bajye babona ibyo kurya ariko aranyambura umunsi umwe muhamagaye arambwira ngo nta ushuka umuntu w'umugabo ndetse aranamboroka na n'ubu yaramborotse narabyakiriye ariko si Imana niza kuri tere urwo rubanza iraza kuruca gute ubutaha tuzavuga n'ibindi Imana ishimwe ngo Dawidi ngo Natani akimara kumubwira ngo mukire ngo yafashe agatama kamwe k'umukene karara mu gituza cye kasangiraga nawe ku meza ngo arangije agafata arakabaga akakiriza abashyitsi be imikumbi ye yari ihari ngo arangije Bibiliya ivuga ngo ni uko mwanya ngo Natani ataramara no kuvuga ngo Dawidi azabiranywa n'uburakari kenshi umuntu uri mu ikosa burya arakara vuba ngo arangije ararakara kumbi ntiyari yibutse ko yakoze yumvaga ko ibyo yakoze ikintu gitumye abantu birara muri iyi minsi bihesheje amahoro arareba akabona niwe munyabyaha we ntashobora kwireba Bibiliya yatubwiye ngo ntukareba agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe ngo ahubwo banzure uri mu jisho ryawe ngo arangije Bibiliya yatubwiye ngo nuko ngo arangije ngo umwami Dawidi aravuga ngo ni ukuri arakaye nagira ngo nkubwire ngo irinde guca imanza Imana itaza gusanga ari wowe wakoze icyaha nyuma y'imanza umaze iminsi uca dusanze ari we nyiri icyaha ngo arangije ngo aramubwira ngo Dawidi ararahira ngo ni ukuri ngo ndahiye Uwiteka Imana ihoraho uwo muntu mu gihugu cyanjye ubundi yakaba yatariho aravuga ngo uwo muntu na ngo agombe yicwe ni ukuvuga ahita urubanza ahita rukatiwe umuntu atanaburanye agombe yicwe icya kabiri uwo mwana w'intama ako gatama yatwaye kabandi akari akubye inshuro enye urubanza Dawidi ararukata ngo Natani yitonze abwira Dawidi ngo nyakubaha mwami uwo muntu ni wowe nagira ngo nkubwire ngo irinde guca urubanza urwo ari rwo rwose ibe irinde kureba kuri kanaka ubanze wire banze uvuge ngo ese jyewe Bibiliya mbyukana kugenda nambaye costume kuba nambaye bazi ihenze kuba nambaye isaha ihenze kuba ndahanwa kuba meze neza kuba abantu bari kumbona inyuma bakabona amakote bakabona meze neza bakabona n'ateme ese koko Imana mvuga irahari cyo ntihari Imana mvuga iri kumwe nanjye cyangwa ni ukubeshya Imana iraje yigenzurire ngo arangije ngo icyo nakundiye Dawidi ni kimwe gusa Bibiliya avuga ngo aramubwira ngo Natani abwira Dawidi ngo umuntu ni wowe Bibiliya avuga muri Zaburi 51
Dawidi yari afite ubushobozi bwo guhita agira ikintu akora kuri Natani, ariko kuko umwuka w'Imana murondoye akumva aratsinzwe. Ikibazo cy'abantu muri iki gihe baratsinzwe, ariko ntashaka kumvira Imana, ntashaka no gusanga umuntu uhemukiye ngo umubwire ati muvandimwe mbabarira, nimba hari n'ibyo yamuriganyije amwishyure mu byo afite, cyangwa amubwire ngo yego nibyo koko narahemutse ariko ntacyo kukwishyura mfite nanjye narahombye. Ntabwo abantu bashaka guca bugufi, ariko Imana yiraje ubwayo yicishiriza abantu bugufi. Ibyo bari bishingikirijeho bigiye kuvaho, bazasubira gusenga. Ngo arangije ngo yicishe ahita amanuka, ngo Dawidi aravuga ngo rwose ibyo uvuze nibyo, ahita avuga muri Zaburi 50 ngo unyejeshe Zobu ndahinduka umweru, ndamera nk'ubwoya bw'intama bwera. Ngo arangije aca bugufi, Dawidi yemera gusenga. Niyo mpamvu bavuga ngo Dawidi ni umunyabyaha cyane, ariko Dawidi ntabwo yakoze ibyakukurusha, ntabwo yakoze ibyakundusha, ahubwo Dawidi acyaturushije ni kimwe, ni umutima uca bugufiya. Ni umutima wose uca bugufi, Imana ntizawusuzugura. Ni umutima uca bugufiya, reka Imana niza kwigenzurira idasanga turi abanyabyaha, idasanga turi abanyamakosa. Emera ikosa ryawe uce bugufi, habaho uwahemukiye, waba wagiriye nabi, witinya, va ku cyubahiro cyawe, va ku cyubahiro ufite, va ku bagufataga ngo uri umukire. Niba atakina hari, va ku uvuga ngo baramfata gute, Imana niyiyizira se ko izagucisha bugufi noneho bizagenda. Reka uce bugufi, Imana itarenda kwiyizira. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha, ndabiseguraho rero. Ndabiseguraho ntangira na babwiye ko ngomba kubaha message ya Asia, ariko uko nagiye mu kiganiro, uko nandi mu kiganiro, nakomeje kubuzwa n'Imana mu mutima, nakomeje kumva ijwi rimbwira ngo ntago hano ariho kwitangira. Nubundi nakomeje nashatse kuyitanga, ariko umwuka agenda mpakanira, ariko uko nkomeza gushakisha nimero ze nkazibura, nigira inama mu mutima kuba naza kwitangira hano. Ariko Imana imburije mu mutima kuba natangira hano, ntago imesaje niyo umuntu ku giti cye, ntawe naba ntandukaniye n'abandi bose, ntawe naba ntandukaniye n'abantu batanga ibintu by'abantu batabanje kubasanga. Rero mesaje niye, ngira ngo nanamenyesha umuntu wese wenda waba afite nimero ye, cyangwa se nawe yaba anyumva aramutse abonetse nimero ya impera kuri hano kuri Kunda Ubwenge TV, noneho akazamvugisha Madame Asia, tukaba twabonana nkamuha message nk'uko Imana yayimpaye. Imana y'amahoro ibahe umugisha, kuko gutanga ikintu cy'umuntu ku karubanda ntabwo ari byiza, kuko umuntu wese afitanye ibanga n'Imana. Nimba nyumva rero rwose ndamusabye, kuko birihutirwa, iyo message irihutirwa, azanshake wenda nimero n'undi waba yifite zayizana, azayihe kuri Kunda Ubwenge TV, nabo bashobora kuyimpa, cyangwa se nabo we bamuha iyanjye akamvugisha nta kibazo, noneho nkamuha mesaje ye. Imana ihe umugisha kandi bahire mu izina rya Yesu. Mwami Imana y'amahoro, Imana ishobora byose, turagushimiye kuri Imana y'imbabazi nyinshi kandi ushoboye byose, nta kirogoye imigambi yawe. Wiyiziye kwigenzurira kandi wigeze ukora ubugenzuzi igihe cyo kwa Akani, igihe bari bari mu rugamba, ariko Akani we akunda utuntu ajya kugira ibyo ahisha bakiri mu rugamba. Muri iyi minsi hari abantu bafite forode mu mitima, kandi tugifite ibyo turwana nabyo, ariko ndakwinginze kugira ngo ugaruke mu ruhande rwacu mu gihe uje kwigenzurira. Nyemerera utunganye imitima yacu kugira ngo usange umuntu wese nta forode afite mu mutima, usange ntabyo yahishe bitaza guteza gukora ubufindo, bigatuma tuba nk'uko Akani yabaye. Turinginze kugira ngo tudateza imiryango yacu n'abacu ibyago. Reka duhinduke umusemburo w'ibyiza ho guhinduka umusemburo w'ibibi, haba muri sosiyete, aho tugenda, naho tutuye, naho dukorera umurimo. Reka duhinduke umunyu w'isi, reka duhinduke icyitegererezo, reka dukore ibyiza, kandi nuza ugasanga Mwami duhagaze neza, uraba mu ruhande rwacu. Ngo dukomeze umuntu wese uri kunyumva, n'umwana, umuntu wumvise iyi mesaje, nyemerera umurinde kandi uduhereze kwisubiraho
mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.